Namaze kubikemura iyo byose, ukumva namaze kubikora. Hanyuma hariya kwa Noza, kwa Jean Bosco, nabyo narabikemuye. Itonde ho gato, itonde. Ako kanyarwa, nizere ko bwa busambo utabukomeje hahandi kwa Mukakimenyi, ya mafaranga y'umutekano warayahakuye? Reka, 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 reka. Ase ubwo mudugu urimo urumva natinyuka nkajya gufata amafaranga nkagenda nkayakura ahantu, kandi ubizi ko ari wowe uba wampaye permission yo kugenda nkayazana? Cyangwa nawe ube nka Irene wambajije ukwezi kwa gatatu nkivugira Olivier. Ariko se kanyarwa, urebye ubu kwezi kwa gatatu, kwa kane mu Gifaransa kwaba ari ukuhe? Nta kabuza nyine, nimba ari Olivier, ubwo nyine byaba ari Olive, kubera ko birumvikana ni abavandimwe. Ibyo ngibyo by'amezi tuyihorere mu Gifaransa. Ubwo se reka nkubaze, amafaranga warayishyuze tuyihoreye uyame? Umudugu, umva nkubwize ukuri, ntabwo nkubeshya pe, ari amafaranga ntabwo nayishyuje. Ahubwo se ikibazo, ya mafaranga y'ibishingwe yo warayishyuje ngo tujye kuyishyuza? Yego, yo narayishyuje. Hanyuma se nimba warayishyuje, wayariye wenyine? Ubu wayashyize he? Mbese kanyarwa, uko ubizana urugo ruhingira urundi. Nyine kabimenye yuko nta rugo ruhingira urundi, yazana ayo mafaranga tuyagabane. Mbare nkubwire, ejo bundi nageze mu rugo nsanga ntabwo batetse rero, kandi bari bayamaye hashize n'ukwezi, bamaye 5000. Ubwo se kanyarwa, uri ari wowe 5000 waba ukiyafite? Ku iki se waba utekeye afite? Reka nkwereke, ugizwemo bombo ya buri munsi, uri kumva waba usigaranye angahe? Bibiri. Ese kanyarwa, wagiye ukoresha ubwonko uri n'ahandi hose n'ubwenge byose, uri ahantu hose ubukoresha, iyo uri kuri tayi gusa wose wagiye ubukoresha. Ku iki se urimo urabona ubwenge ntabwo ndi gukoresha? Ese kanyarwa, urabona ngewe ndi umwana wo mu muhanda ugenda unyunyuza ibibeme? Mudugu, ahubwo reka ibyo tubyihorere. Ahubwo wowe mbwira ikintu dukurikiyeho, umbwire n'ahandi hantu tujya kwishyuza, ibyo ngibyo tubireke. Igikurikiyeho rero, tugiye kwishyuza kwa Mukakimenyi. Aho tugendere, ndabona n'undi twahageze. Tugende. Ndabona mu bintu babwira. Mama ya. Game over. Ese yuko utaya? Mwenye uwanja wake kaingia. Nta mafaranga njye nigeze makura. Kaisha. Si ubu murakomanga. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Karibu. Karibu, amashyi. Amashongore. Mwaka mushya, muturage wanjye. Mudugu, ko ujya uza udaseka gutya, byagenze gute? Aya masaha inzara iri kugera ku meza, nayo njye hano gutara amafaranga. Mudugu, amafaranga se yayo ko nta kibina mbamo? Ariko nawe uransetsa, iyo umaze umwaka utishyura amafaranga y'umutekano, uzi ko hano umutekano nyine uri hano urindwa n'iki? Amafaranga y'umutekano? Yewe, amafaranga y'umutekano narayishyuye. Warayishyuye? Wayishyuye kuri iyihe konte? Wayahaye uwuhe muntu atari njyewe, ko nta mafaranga yigeze angeraho? Njyewe amafaranga ariko nayahaye Kanyarwanda. Ambo agace kagiye kwambara amayugi. Se kanyarwa, turi hariya, wambwiye ngo ikida amafaranga wayashyize? Rero mudugudu, umva rero ngiye mubwire. Pu, kavuga ibibaye ibirori bibi, ngumva nkubwire. Wowe urambwira ibiki? Amafaranga warayafashe ukayashyira muri urwo rura rwawe rukweduka, wagira ngo ni nka shikarete. Aha mudugu, ni kimwe ku kindi. Uribuka nawe ko ariya mafaranga y'ibishingwe nyine nanjye nahise ndya y'umutekano. Akase shaka do, ubu urebye ugashyira no mu bwenge bwawe ukakontorora neza, urabona n'adafite ubushobozi bwo kukwirukana? Nkubwize ukuri, ubushobozi bwo kunyirukana bwo nta na buke ufite, kuko ntabwo ari wowe wanyimitse pe. Utajya kubyimbya urwo rutwe rwawe rumeze nk'urudegede, utajya kurubyimbya, shanze haje dukubyimbure cyangwa. nkwirukana. Yego mukakimenyi wagowe, njyewe amafaranga narayatanze, ahubwo ibyo bintu byanyu mukomeze hirya mujya kubivugirayo. None se mukakime, ubu ngubu ushatse kuvuga yuko ngiye kugenda none nawuhera umaye? Ehe, ariko mudugudu, ni ryari amafaranga ya Noheli mu mudugudu muyishyuza? Ubwo se ntabwo ubizi ibyo ngibyo? Umva, iryo tegeko barishyizeho, umva, ibaze yuko na leta yarishyize mu igazete yaryo. None se mudugudu, iryo tegeko ni irya kangahe? Ni 1972-88-110. Iryo tegeko se ushatse kuvuga ko ari irya 2025? Yego nyine niryo. Ntese ubundi wibaraguzwaga kubera iki? Ngashyira hano. Ehe mudugu, rero amafaranga dutanga mu mudugudu, uzi yuko mugomba kuduha fagitire. Rero murabanza munkorere fagitire. Hanyuma nitutayikora? OK, nanjye ntayo mbaha. Ese Bwenge, ko nzi ko iryo tegeko leta ntaryo yigeze isohora, iryo tegeko urimo urazana ryo kwishyuza umubyeyi Noheli ryasohotse ryari? Ubwo urimo urashaka amafaranga yo kuzuza urwo rufuka rwawe kugira ngo ubone ayo ujya kunywera. None se sha, uza gufata amafaranga y'umutekano, wigeze kuza hano ukangisha inama? Uretse nkikorera imitwe yanjye, nanjye nkayabona. Eh, burya muje guteka imitwe, kuntekaho imitwe hano. Reka nze nanjye mpamagare abashinzwe umutekano. Ntereze iyo telefone yawe. Ukoze ishyano. Ari njye nase ndukoze ishyano? Kanyarwanda, kanyarwanda, reba ibintu hariya wari udukoreye, reba ibintu wari unkoreye ngewe. Nawe wari ubyikoreye, wari wikoreye ishyano, wari wuzikururije. Ubu ngubu nawe kwa muzehe Gakwizi, ubu ngubu ntabwo turayasanga, turasanga ayo warariye. Aha bite, ayo ntabwo nayakora, aha ntabwo nayariye pe, bitewe n'ukuntu ari abakene. Ahubwo reka mbanza nkubwire ikindi kibazo utari uzi batugejeje. Uzi ko babasohoye mu nzu? Nusibye muri kweki utigeze ubimbwira? Ese nari kubwira gute ko nawe nsigaye numva ngo uhora mu biro, ukumva ngo utubari twose twa hano muri karitsiye waratujagajaze, waratuyogoje, kandi iyo makuru ndimo ndumva, nari kubikubwira gute? Attention, attention, utanyigira mu buzima nkagukuramo nyababyeyi cyangwa nkakwereka utuntu nikorera aho nsanze we warayavanye. Ibi ntabwo ukorera akanyarwanda ibyo bigize. Ese nigize ibiki? Niba warariye amafaranga amwe nanjye nkarya ayandi, urimo urumva tutarahuje, atari kimwe kimwe, uri kumbaza iki ubundi? Ubwo nta na kimwe ndimo ndagusobanura, nta na kimwe ndi kuvuga, ubu ndi kwasamira ubusa. Igo nuko ashatse kuvuga, ubwo urwo rutwe rwawe rwabyimbye, rwabyimbye, uri kumva wageze wabyimbye. Dugu, twubahane, twubahane, twubahane. Ntabwo ari wowe wanyimitse. Umva, utansuzugura. Kuba nakubashye ntabwo ari uko undusha imbaraga, ni ukubera ko uri mudugudu. Uranyumva neza? Ariko muteka, reba ukuntu ugenda umeze, ngo nakuzamutse, ngo impamvu ngo nubone nakubashye ngo ni uko ndi mudugudu. Reba ukuntu uba wambaye, reba ukuntu uba wambaye, ubundi utandukanye n'agasake. Aho dutandukaniye se kuri akagenda yambaye ibicongo, ariko ureba njyewe, izi ni drip, izi ni déchiré, iyi ni imyenda igezweho, wowe ntabyo ubuze. Izi ni ngo ni iki n'ibiki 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 n'ibiki? Umva mubwire, wavuze yuko wagiye ugatora mu bishingwe hariya hepfo kwa Karori ibyo byenda. Ubundi reba ukuntu ugenda wambaye, urutwa n'agasake ugenda wambaye, nta ribi congo. Wese izo kamambiri zabuze zihagaze watoye mu gikonteri hariya hepfo. Di bwenge, ndakudi, ndakudira bwenge, nje nakudira bwenge, nje nakudi. Nje kaba kamenyera. Sare. Kaba kankangisha ngo nuko ari ka mudugudu. Ese kutankangisha yuko uri mutekano ni uko uzi ko nta kintu umaze? Utamenye, utamenye, rongera gukopfora, nje ndahita nkwataka, nje ndahita ndakumena urwo rutwe. Ngaho intambara ya mudugudu na mutekano irakizwa nande none? Ibya mudugudu ni ibya mutekano, kuri muragira ngo iyi ni mudugudu, iyi ni umutekano. Njye ntabwo ndi umutekano, ndi mudugudu, mudugudu. Umva, ninjye. Ubundi bajya bavuga ati umuntu ntabwo ajya yivanga mu ntambara z'abayobozi. Uri kumva, ni hagati y'umugore n'umugabo, niko biba bimeze, nta muntu ujya ubivanga. Hanyuma mbareke mwicane rero. Ese waretse nkakica njye, nkahita nkamena none aha ngaha uko ukandeba? Ese muteka, wakagombye gutuza, ukagendera ku muyobozi, ukagenda ku byo akubwira. None nawe urimo kumuteza umutekano mukeya ushinzwe umutekano. Ese urimo urabona njye nari kubigenza gute, kandi nabonaga ari kugenda nyigira nabi umuhanda wose? Amagambo ashize ivuga. Rero rangije kuvuga rero, Kanyarwanda, mutekano, uri kumva? Ngwino hano, ca hano, tugende kwishyuza amafaranga. Ubundi nawe mukobwa, ubundi nkwereke utuntu nikorera uratubura mu musezere nawe mumubona uko nguko. Ca hano tugende. Aha akatari wowe wanyimitse se uramburisha nk'aho? Aha, intambara z'abayobozi. Umva, mutekano na mudugudu, mugende mujya kwicanira ipfiyo, ntimwicanire imbere y'inzu yanjye. Mvuze ngo iki? Ntabwo njye nakwaka kwa inzu mutishyura amafaranga y'inzu. None se mwana wanjye? Oya, nta kintu mumbwira, mumvira aha ngaha. None se uransura mu nzu? Nimugende. Amafaranga ukwezi kwa mbere nimwakwishyuye, ku kabiri nimwakwishyuye, muragira None se ko n'ibintu byanjye bagenzi bisigaranye, ubu bagenzi. ngubu ndagenda Oya, hehe koko mugende. wa mwana? Mumvira aha ngaha. Ndimo ndagushakira amafaranga yawe. Ukwezi kwa mbere mwarayinginze ndabemerera, ndavuga ni mube muri iyi nzu, ariko muzashyure ukwezi gukurikira. None amafaranga ari he? None se Amafaranga mwana wanjye koko kubizi ko Oya. None se ubwo uransura mu nzu, mwana wanjye? Umutekano barimo baranyishyuza, iri shingo bari Umva kunyishyuza. muzehe, umva Wa muzehe, mwana umva wanjye we. muzehe, agasuzuguro kanyu ndakarambiwe. Njye buri gihe ndaza nkababwira ngo mu mafaranga y'inzu yanjye, iyi nzu nariyubakiye ndayuzuza, inzu imajije kuzura, muraje mubamo, ntabwo mushaka kwishyura amafaranga. Noneho papa, reka nkubwire, uyu mugabo duhereza ibintu byacu, asigaye dusohoke. N'ubundi ntabwo twari dukeneye kurara muri iyi nguge yawe, nari narayirambiwe. Cyakoze imbwa zihinguye ivumbi ye. Ubwo bamajije guhaga inzu yanjye mazemo imyaka 5, muragiye. Papa, wamwumvise ko kugize imbwa? Ariko umusore, nawe rero tuza, we niba amaye mu nzu yawe imyaka 5 narakwishyuraga, winyita imbwa rwose. Mutanuke nese n'izo mbwa. Niba inzu yanjye muyibaye imyaka 5, ukaba imyaka 3 mutaranyishyura, ariko ngo ni ukuri umuvandimwe wanjye. Ah, papa, nawe ntabwo urantangaje. Ibi ngibi ntabwo nari mbizi, muri abavandimwe? Ubwo nyine turi abavandimwe, ariko Ariko si byo, ni ibiki? Amafaranga yose nakuraga muri Sodoma, ni ukuvuga ngo wajya ngo uyafate uyashyire ku mufuka wawe? Nayanyweragamo agacupa, mwana wanjye. Papa, ni ukuvuga ngo amafaranga yose nagiye mvunikira nkaguhereza za miliyoni ngo ushyure inzu, warangiza ukayashyira muri iki gifu cyawe? Papa, ntabwo mbyemera. Hari amafaranga yaherezaga papa akanga kunyishyura se? Ahubwo murayampereza, murayama, ntabwo njye navunikiye ubusa. Ubwo ni so. Mwana wanjye, urabizi mwana wanjye, Shira ndagukunda birarura. rwose, mwana Shira wanjye. birarura. Daddy, shira birarura, murayama. Ubwo ni so, urabibaza so. Ubwire mwana wanjye, ndagukunda rwose, ni kwa kundi nabaga mfite inyota nkagera nkamuha Ibyo by'inyota byanyu ntabwo bindeba, nabyo kumbwira ngo muraya Mukomere. Bite byanyu ko mufatanye nk'aho mugiye Komera. guca? Muteka. Utansuhuza. Muraho mudugu, muraho. Komera. Mwebwe ubwo muri gupfa iki aka kanya mutaratwishyura amafaranga y'umutekano? Hey! Amafaranga y'iki? Amafaranga y'iki? Amafaranga y'icyuzi ko mutari mwayishyura? Rero umutekano, nawe mudugudu, amafaranga muyishyuze. Nyir'inzu dore yadusohoye mu nzu, dore yakinze, ubu ntabwo tukiba mu nzu yanyu, nta nubwo tukiba mu mudugudu wiwe. None bishatse kuvuga yuko amezi yose mumaze muri ino nzu, umutekano wose muwukesha leta, muvuze yuko mutwambuye? Mbwira ariko ubwenge nawe aho ubera icyo na gaze batatwambura se? Urimo urabona badatangiye kuzibanganya ibimenyetso bakabishyira kuri ba mwana? Mwe muje kwishyuza amafaranga y'umutekano aha, ubwo akira inzu ndayibashubije, mwakire mumaze mwishyura amafaranga y'umutekano. Papa, wizemera Niso, papa, ubera ikigoryi, ukabera inzanga, ukabera ikigo ukimara mu mutwe, wagira ngo bagukoropye mu mutwe. Ufashe inzu kubera ko aduhaye imfunguzo kubera ko baje kutwishyuza. Ariko mwana uzi ko burya uzi ubwenge, ariko uzi ko ari byo rwose. Uzi ko nari mbyemeye, usa na nyoko rwose. He, mufashe umwanzuro pe, muravuga ati bwenge uno munsi araburana nta mafaranga y'umutekano ngo mutange. Nyirenze arahari, we ntugire ikibazo, niba uri bukwishyura. Aha bwenge, ndabona uyu munsi imitwe yo gufondafonda ndabona ipfuye. Umva, reka twitahire. Aha noneho. Ndimo ndabona uno munsi igifu kiraza gukanda nyababyeyi ikata ivamo noneho. Mvura se nyir'inzu. Yego, ni njyewe. Umva nkubwire, nushaka ubakuremo nyababyeyi n'amara yose uyavana, nushaka ubice.